So rero ibi ngibi byamubayeho nta muntu numwe bitagira gute bitabaho zirara zishya mu gitondo zikaba ngire zigeze gute ariko igitangaje nuko uyu munsi wa none uhura n'ikibazo ati nyamara nagahondesha hari nabandi batangiye kuvuga ngo ni pranka abandi barimo kuvuga ibintu batazi ariko uri uyu mugabo cyangwa uyu mugabo n'uyu mugore ntago wamenye ibyabo kuko iyo winjiye mu kibazo usanga ari hatari ariko si pranka umugore yazinze utwe kuki uwitwa mama Charlene tugiye guhera ku kantu ku kandi yavuze ati buri uyu mugore wa rukundo wahezekera urukundo atandukanye n'umugabo akaza kuri tujya tubijyanane mu neza akaza kuri kamera akavuga ububi bw'umugabo we mama Charlene yisezekera ngo ninzerereze hamwe na Karose hamwe ya Karose na Karose na witwa Pastor Claude n'uwitwa Pastor Juste none se kumwita gutyo bituba ngo bari abagabo niki ninzerereze uwitwa Raira nawe ahita asongamo ngo nigobe ryimbwa none urahita turahita tureba none no kugira ngo urugo rwa rukundo rusenyuke byatewe niki cyangwa se byatewe nande gukuru urugo rwa rukundo kugira ngo rusenyuke ngiye wa makuru mfite nuko ruriho abantu batanu abasenyeze cyeretse nimba agiye kwigisha aba bagore ngo bakuru burayi imbere y'abagabo babo icyambere yasenye urugo yatandukanye niki ibyo yigisha atigeze yikora imbere y'umugabo we harya ubwo araza kubibwira bande hanyuma mama Charlene amaze kuvuga uko nguko sibukeye kabiri urugo rubara rurasenyutse ubwo niwe warusenye ariko bikavugwa ko burekeye Raira ati nyamara muri gobe ry'iki ryimbwa biriya byose bibangewe nari impare waruhare we nari impare biba waruhibereye jewe nari impare nubwo uwitwa Raira yavuze ibintu bitari byo nuko nyina ari social media wenda bashaka gutwika kuko nirutwitsi ariko nk'umuntu nirutwitsi nyine afata ibigori bibiri ngo ndavuga uko nabibonye arabyosa avuga ati nyokereza ikigori kimwe ni cya madamu agishyiriye umugore ubwo cyaraye abishyiriye umugore ati ntacyo nshaka ahita abona ko harimo akitekinike dire ahita yigarukira ntiyagukoze ikiganiro avuga ngo warasambanye na bya bindi byaki bya karo arabigeze gute arabigaruye none se nta wigeze wumva wavuze ngo abagabo bati ngo abagabo batandukana n'abagore babo urumva ngo niki ngo ninzererezi ngo ko buretse nabyo ye nabyo ndaje nabyo ndabifite hano urumva ngo abagabo ngo batabagore babo ngo niki ninzererezi ngo kuno ngashobora ko yarashatse ngo kugira ngo namukayeze cyeri nyine nyine nuko ngo ubundi ruri ya rugo kuva rwashingwa cyangwa se rwakubako areze iki ntago yigeze agira amahoro hari n'umudamu we ntago yigeze agira amahoro bitewe n'iki ko urebye neza usanga urugo rwa Vitali rwasenywe n'abagenzi be yes ntangiye ngusuza aho dukurikiye ntibyagaciro gakomeye cyane kubagarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu ndagushimiye kuba warahisemo iyi channel nibyagaciro gakomeye cyane twishimiye kubana nawe kuri kamera mwabonye ndi kumwe na Mukwepa Rupfu urandokwepa buri munsi uracyakwepana na rwose uyu mwaka ndaumva ni hahandi ha satana ariko ntago ndi busebe tu ntago uri busebe ko maze iminsi mbona ikintu kitwa ibitero by'abazimu ariko kuko umwami Imana izanabana nicyo gituma namwara ntago nshobora gukorwa n'isoni naje mbwira umumotari wari unwaye ndamubwira rero kuba wicaye kuri iyi moto ni ukubera Imana ati cyane ndabizi rwose ati kuba uri wabyutse uri muzima ni ukubera Imana ati ejo nari mpfuye none mpita mbwira ati rero ujye uha agaciro iyatumye ubaho
ambwira ati cyakoze ubanze uri umukozi w'Imana. Mm. So rero nshimiye Imana ko nyuma yo kumwuka wazima ikindi cya kabiri nawe uri muzima ndetse n'abakunzi bacu ari bazima. Yego. Mm. Mm. Damu. Karame. Se twabanze tukiragiza Imana wa mugani kutangiye uvuga uti turiho ku bwayo. Turiho hari umunyarwanda wise umwana aho ngo ndi kubwi Imana. Mm. Urumva ngo ndiho kubwi Imana cyangwa se ndi kubwi Imana. Mm. Nyarumba rero nokwirageza Imana mwami Imana isumba byose turagushimiye turaguhimbaje izina rya nirishijwe hejuru wemeye kubana natwe uraturinda uratwimana watanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu izina ryawe nirishijwe hejuru. Amen. Rero tugushimiye ko wemeye ko dukandagira ahantu hanyuma ntabari twe mu biganiro bigiye gutambuka hano ahubwo habonekemo izina ryawe mu izina ya Yesu Kristo w'i Nazareti tukugize uwa mbere muri iki kiganiro tuyoborwe nawe kandi mwami uze kugiherekeza n'abagiye kugikurikirana bose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dusabye twizeye. Amen. Amen. Damu ntabwo ndi buanze guca kure. Yego. Mu minsi ishize hari ibiganiro twagiye dukorana by'ubuhanuzi. Mm. Ubuhanuzi Imana yari yaguhaye ngo uzanire abantu. Yego. Ariko harimo byatangiye ari umweyo hazamo gukoropa. Mm. No gutorosha byose. Yego. Ariko byose byaganishaga ko nyine hari ibintu Imana irimo gukubura. Yego. Ndibuka bavuze uti yaba mu banyamakuru ya mu bakozi b'Imana umweyo uraje. Mm. Kandi uzagera mu ngo zabo no mu ngo zanyizanyurayo cyane. Eh nabonye rero umweyo ushaka kwangeze kuri mushuti wawe ese kire uriya numweyo urase twavuga ko oya naga uri aranaga rumweyo ura ntaga rumweyo ahubwo. Mm. Hari ikintu Bibiliya ivuga. Mm-hmm. Bibiliya ivuga Zaburi ya 32 umurongo wa 8. Mm. Wenda nimba ufite Bibiliya hafi aho ngaho wenda wamfasha kuko ubu tugiye gusoma ibyanditswe. Mm-hmm. Zaburi ya 32 umurongo wa 8. Zaburi ya 32 umurongo wa 8. Tuze kuhasoma. Haranditse ngo nzakwigisha nkwereka inzira inyura. Mm-hmm. Nzakugira inama. Yego. Ijisho ryanjye rizakugumaho. Amen. Amen. Rero ntago twavuga ko iriya cyangwa se ari itorosho cyangwa se ari umweyo. Mm. Ahubwo ni ishuri rukundo yagombaga kunyuramo n'umudamu we akagomba kurinyuramo. Mm. Kuko buriya ni njya nkunda kubwira cyangwa se ejo nabwiye rukundo amubwira ngo buriya Imana nishaka gukorera igitangaza kigomba guca mu mawa. Yavuga ati kandi nyuma y'ibi bintu uhuye nabyo cyangwa se ugiye kunyuramo Imana izaturizamo igitangazo. Hmm. Hari n'ikindi gihe igeze guhura n'akabazo ndamubwira ati sureba aka kabazo urimo kunyuramo Imana izaturutsamo igitangaza. Nibwo Yesu yimukira muri ya nzu y'itaje. Hmm. So rero ibi ngibi byamubayeho nta muntu n'umwe bitagira gute bitabaho. Zirara zishya mu gitondo zikabangire zigeze gute hari nzima. Ariko igitangaje nuko uyu munsi wa none uhura n'ikibazo ati nyamara nagahondesha. Hmm. Shimana iri kugenda ihonda cyangwa se akavuga ati nyamara yavuze ku bandi nawe nahagarara gire gute abone. Ariko ntitwibagirwe ko uyu nguye Ezekiel rukundo ari umukozi w'Imana. Ikindi cya kabiri nazitabana zidakoma niki amahembe zibana zidakomanya amahembe niko babivuga ntago mbizi nuko nuko njya numva. Mm. Urumva urumva ivo rero njye nagiye ko nambonarura haragurumanye da. Ariko se wa mugani damo twera ubwino muri ibintu bya Ezekiel ko abantu bari kuvuga ko ari prank. Oya ntabwo ari prank. Ariko ari kuvuga ko ari prank rwose. Ari prank. Eh. Prank zireze mu banyamakuru. Eh. No mu bakozi b'Imana. Cyane rwose. Eh.
rero ngo nawe kishobora kuba ari prank yewe reka abantu benshi bazi ko ndi umunyakuri sinjya nca hirya cyangwa yinoya nubwo batabyumva cyangwa batabyemera ariko ndabivuga nkigendera ntabwo ari prank hari nabandi batangiye kuvuga ngo ni prank abandi barimo kuvuga ibintu batazi ari kuri uyu mugabo cyangwa uyu mugabo n'uyu mugore ntago wamenye ibyabo kuko iyo winjiye mu kibazo usanga ari hatari ariko si pranka umugore yazinze utwe aragenda koko aragenda atabiziranyaho n'umugabo reka ndibuka twari turi kumwe mu kiganiro Nari mwe muri kumwe turi kumwe mu kiganiro ari nge uri kumukoresha Jumva telefone itimuhamagara ati buretse gatoya madame arageze gute arampamagaye amugira ati ngwino usanga inzu yawe nge simpari isugiye hehe aramukupa turangije gukora ikiganiro kwa twaze ko turi bukora ibiganiro nka bitatu ahita ambwira ati hoya reka nsanga urugo madame na ambwiye ko adahari umukozi sinamwizera ashobora kuba atasize adafunze iki icyumba nuko ngoko Ezekiel yageze gute yavuze none kuri ko nanjye nari mfite kuyo kwa prodinga y'ikiganiro tuzamuka ngiye kweditinga ikiganiro kugira ngo ngisohore tujye dusanga imyenda y'umugore ntayihariye ya rukundo ahamagaye telefone nimero compose abajije umukozi ati motebye ni nizo zaje kumukura anga motebye eh ambwira ruko ndavuga ati ruko bundi ni igiki cyaba cyajyanye mugenzi ntago mbizi nose nta kintu mwapfuye ambwira ibintu bapfuye tambona ko ari ibintu by'ubwana ntano ndibaza ndavuga ariko kuki uwitwa mama Charlene tugiye guhera ku kantu ku kandi yavuze ati buriya umugore wa rukundo wa Ezekiel urukundo atandukanye n'umugabo akaza kuri tujye tubigendane mu neza akaza kuri kamera akavuga ububi bw'umugabo we nta muntu n'umwe akongera kwizera iki Ezekiel None se uratavuga ko mama Charlene ari wasenye Ezekiel? None se suzi ko yayisi ko yamwise inzererezi. Ari nde witundi inzererezi? Mama Charlene yise Ezekiel ngo ni inzererezi. Hamwe na Karose. Yee, hamwe ya Karose na Karose na witwa Pastor Claude n'uwitwa Pastor Juste. None se kumwita gutyo bituba bitabivuga ko ngabagabo ari abagabo niki ni inzererezi. Uwitwa Raira nawe ahita songamo ngo ni gobe ryimbwa. Sinumvise se nabo biyita ngo ni igobe urumva kubera ko Raira yabise igobe nabo bahise bakura ibigano bidati none se ko batwise igobe ry'imwe tugire dute none se nabo bahise bemera ko ari igobe ryazo buriya rero yo ugeze mu kigeragezo ikigeragezo cyose uhagazemo ugihagarara mu ko nguko nyine ubyakira uko nguko kuko ikindi cya kabiri twibuke ko bose ari abashosho media bose nabagize gute bakoze umuntu ari uwitwa Ezekiel yakoze umunwa ari uwitwa Juste yakoze umunwa ari uwitwa Claude yakoze umunwa ari uwitwa mama Charlene yakoze umunwa na Karose bakoze umunwa kandi bose bitwa abakozi b'iki b'Imana nose ubwo nta bakozi b'Imana cacika se wumve bose se baje batubwiriza ijambo ry'Uwiteka se amambere mama Charlene yera yatwoze ikiganiro avuga tubungiye kwigisha uraya abagabo turagenda tubigira gute tubivugaho akora icyo kiganiro gisanga kuri mama Charlene official niko yavuze se ngagiye kugisha uburaya ngubu ngiye kwi ubu ngiye kwigisha uburaya abagabo urumva none nkibaza ngo ese uyu muntu uvuze ngagiye kwigisha abagabo uburaya ako se damubyene yarabivuze koko ako bitevo
wagiye werega namwe musigaye hari giye musigaye muza mukabeshyira abantu kuko nge nta nibyo ntabyo numvise none rekanze ariko rekanze birebe kugira ngo noneho tugenda nimo neza kakantu ndumva ngafite kano numva ngafite rekanze nkarebe rwose ndumva ngafite kakantu karera none urahita tureta tureba none no kugira ngo urugo rwa rukundo rusenyuke byatewe n'iki cyangwa se byatewe nande gukura urugo rwa rukundo kugira ngo rusenyuke ngiye wa makuru mfite nuko ruriho abantu batanu abasenyeze cyerese no se makuru yafite neza ariko se bite bya reka shira hejuru buretse akira telefone nta kibazo akira telefone wumve ushyira aho ngaho aravuze ngo ngiye kwigisha abagore bakuru buraya imbere y'abagabo babo ubwo nyine nuko bazajya bitwara ku bagabo none nimba agiye kwigisha aba bagore ngo bakuru buraya imbere y'abagabo babo icyambere yasenye urugo yatandukanye n'iki ibyo yigisha atigeze yikora imbere y'umugabo we harya ubwo araza kubibwira bande none si we waje abwiriza ubutumwa bwiza uyu munsi wa none siwe waje avuga ngo uyu mugore wa Ezekieli n'uwa Karusi n'uwande batandukanye nabo twamenye iby'abagabo babo ariko ntekereza ko yabivuze ashaka kwerekana ko kuba nawe bamuvuga nawe abagore babo bavuga byinshi ariko reka mbabwize ukuri niyo mpamvu nanga kuvuga ku bantu urumva ari Karusi avuga umuntu wamuvuze areze kera avuga umuntu wamuvuze Ezekieli ntago ashobora kuza kuvuga umuntu utamuvuze kabiri ashobora kuza kwavuga kumuburanira se oya nago nje kumuburanira njewe mvuga uko mbibona sindi umuvugizi we kuko nje nago nkundi ndyarya kuko abanga babirirwa kuri social media avuga ngo turabakoze b'Imana ng'Imana tugirie neza iririririr nkuri ndyarya nzajya mbivuga none se nimbuje ukatubwiriza ijambo ry'Imana uyu munsi ukaza kutubwira inyigisho ngo z'uburaya sinaje mbabwira ati aba bagore birirwa kuri social media bavuga barata amabuno barata ibiki byose ubutunzi amazu n'amamodoka n'ibiki byose n'ibitenge byiza ngo bisega amavuta ahenze abangaba barapfuye mu buryo bw'umwuka kuko nimba uri umukirisitu muzima uyu munsi wa none ukaba nta jambo ry'Imana uza kubwira abantu ahubwo kazi utubwira ngo runaka buri ibi byabo urabivuga se ngo bimare icyakoze abapfuye mu buryo bw'umwuka nkawe baragushyigikira ariko abatarapfuye mu buryo bw'umwuka ari bazima bagifite mwuka wera ntago bahuza ni nayo mpamvu uzasanga muri aba bakozi b'Imana bombi batari guhuza urumva umwe agaragaza ukuri undi akagaragaza ikinyoma umwe akagaragaza ukuri undi akagaragaza ikinyoma kubera iki ntago mwuka cyangwa se imyuka ibiri ntago bishobora guhura kubera iki mwuka w'Imana yaragiye muri bo asigara umwuka w'ubushukanyi w'ubuhakanyi uganza muri bo niyo mpamvu uzasanga umwe nakuri ikiganiro cy'ubukamana umwe azavuga turiya ntabwo ari mu mwuka w'iki w'Imana bagiye babibona bamwe bagenda basubiranamo uyu munsi wa none tugaruke hanyuma mama Charlene amaze kuvuga uko nguko sibukeye kabiri urugo rubara rurasenyutse ese ubwo niyo warusenye ariko bikavugwa ko
mama Charlene kuva yavuga ngo ni inzererezi hayise haza makantu mu rugo rwa Ezekiel kameze gutya akabazo kuki abagore buri gihe bakwibasira uri numugore wa Ezekiel abibaza Ezekiel nimba mama Charlene navuze ngo ntandukanye nawe ngo naza nka kuvuga biramucanga umugore araceceka burikeye rayira ati nyamara muri gobe ry'iki ryimwe Ezekiel atashye nimugore bati ndorera wahindutse imbwa se mugabo mwiza uruma nibwe Ezekiel yakoze yagize umujinya akajya akora ibiganiro bigize gute byo kugira gute byo gusubizanya naba ngaba bamusebeje hazamo noneho n'uyu muvandimwe yavuze ngo waje mu rugo rwe biriya byose bibangewe nari impare waruhare we nari impare biba waruhibereye yewe nari impare nubwo uwitwa Rayira yavuze ibintu bitari byo nuko nyina ari social media wenda bashaka gutwika kuko nuri nirutwitsi ariko nk'umuntu nirutwitsi nyine ariko sha no mubona muzabishobora kibazo nge nuko ngewe nago njya nkunda ibintu byo gutwika nta nubwo mbibamo bimeze bite rero ngaduhubwira hanyuma ku bijya gutangira ibi bintu uwitwa Ezekiel cyo gena nagiye nari maze iminsi nako negise mu rugo mfite yari yarapfuye none njya kuvumba ko negisiyo kwa Ezekiel kwa kore icyo gihe nari maze iminsi nanakora arambwira ati ndumva cyaka gukora ikiganiro cyo kubwiza abantu kuri mu buhe buryo se ndashaka kubwiza abantu kuri ndumva ari wo mwuka ndimo ndabwiye nta kibazo rekanze nge wanamukoresheje icyo kiganiro noneho tugera mu rugo mama we wa Ezekiel ahamagara umuhungu we ati ko tegera nimba ari tegera murumuna we nyine kavuye ibugande akaba mamaga yambwira ngo bamwibye turabigenza dute mukunda rwanga ati se bamwibye gute yari bagahehe ati se bundi yazaga inanga sinari namubujije yaguma ibugande aje inanga kumara iki ataje ngaje kugira gute ngaje gusanga bashiki bi ambwira ati nta kibazo reka taguhamagaye kuye nimero arayimuha aramuhamagara amwoherereza tike imugeza hehe ikigari ngo bari bamwimiye bari bamwibiye ngo nimba imbarara amwohereza ati kimugeza hehe ikigari urumva imodoka bateze imodoka ibageza hehe imbarara aravuga none aya matike ngo barayabaka barayabasubiza urumva sinzi uko babigenje ari bahakozemo ikintu kitwutunyanga noneho umuhungu ngarangije abwira rukunda atari ko natike mfite ingeza hehe nyabugogo ungatiriwe nugera nyabugogo uzambwire abivuga umugore yicaho ngaramubwira ati murumuna wanjye ngo bamwibye ko kandi ngo yari afite ibintu ashaka kutuzanira hano umugore ati ye umugore arisohokera yigira hehe mubye nari impari hanyuma kandi uko niko kuri nari impari nongere mbisubiremo nari impari mbibereye noneho tujya kwikorera ikiganiro buracya mu gitondo Ezekiel aramamagara ati rewe ati ntago nimeze neza tise byagenze gute hari utuntu umudamu yambwiye numva sinwishime none ikiganiro twa tugiye gukora reka tukihorere mu wundi mwanya ahita amamagara ati ngwino dukore yamamagara saa tanu turagenda turakora ubwo murumuna we ntaragera hehe ikigari yamamagara ninjoro amamagara mu masaa tatu n'igice yambwira ati nimfate moto nze dukore tujya kwa Karoza tugitangira ikiganiro murumuna we baramuhamagaye Karoza turanye na Ezekiel ndetse ko ngeze Nyabugogo ati fata moto hanyuma ugende ubwire madamu aguha amafaranga ndayamwishyura no mugo ara arangije iki
yibye ya moto nyine iyo kwishyura moto eh kuko yari afite n'imitwaro nyine azanye kwa rukundo agiye kwishyura moto mudamu baramubwira ngo ni cyatanu kuva Nyabugogo ugera kimisagara ahamagareze kiramubwira ati kuki utambwiye ko murumuna wari ndi mu mwishyurira cyatanu ati Ezekiel bita bimunaka azahita amubwira ati ahita ambwira ngo kupa kamera ahita hamagara murumuna ati baguca cyatanu gute murugo ntabwo uhaze ndahaze none se wagiye kwishyura cyatanu ati nge nari mfite imitwaro iremereye aramubwira ati none yo yishyure ngewe ndaza kuyagusubiza nta kibazo umugore arayamwishyura arangije tukoze ikiganiro turata ducana yo ndagenda na uploading ikindi kiganiro gishiraho Ezekiel arebye imitwaro iyo bintu byishyu cyatanu asanga koko bigeze gute ni byinshi afata ibigori bibiri ngo ndavuga uko nabibonye arabyosa avuga ati nyokereza ikigori kimwe ni cya madamu agishyiriye umugore ubwo cyaraye abishyira umugore ati ntacyo nshaka ahita abona ko harimo akitekinike dire ahita yigarukira aza yikorera ibye mpita nanjye nitahira ninjoro rero niho hahiye urumva ku cyatanu cyatanu kishyuye moto ngo niyo ntandaro ya biriya bintu byose damu wavugisha ukuri cyatanu cyatuma umuntu yahukana urumva habayeho gushyamirana k'umugabo n'umugore ariko urumva muri uko gushyamirana habayeho no kugenda amukubitisha ya magambo babagore bageze gute bavuze amwe yigobe n'inzererezi amwe yigobe ryimbwa n'inzererezi ndabaga ati karosi ntiyagukoze ikigano avuga ngo warasambanye na bya bindi byaki bya karo arabigeze gute arabigaruye Ezekiel naye areba ko atigeze kuko asambana ariko simada uranshaka wambabariye kuko uburagira ngo ngukubite nuko nguko umukozi ejo yanyibwiriye njye ubwanjye uko Ezekiel arambwira ati bagiye bashyamirana kutuntu twa kera twashize umugore akagenda igenda yatuzana biba ngombwa ko Ezekiel agira umujinya hari ibyo sigeza mukubita ariko ngo yafashe telefone ye y'umugore bitewe nuko yarabwiye ngo umwana yarabwiye ngo nahindurira umwana undi akamubwira ati nimba aramubwiye ngo mvi inyuma nimba aramubwiye ngo winsakurize noneho ageze ngo yaramubwiye ngo winsakurize ngo ndaje ndaba muhindurira umwana yarabwiye se ngo pa ituma urumva nuko urumva umwana utangiye kuvuga nyine namwe ati kose ko yaherekarira wa muhinduri ati winsakuriza yewe yibere hehe kuri WhatsApp Ezekiel yagenda afata telefone ari mwaka yote yijugunya hasi nyine ubanza ugire gute ukemura ikibazo cy'umwana nkuko nawe ushatse gukemura ikibazo cyawe wirukanwa ukajya kugikemura none umwana arimo ararira ngo umugore urumva naho ngaho byageze gute byahereye urumva bihera ku byo bavuze kwa Karusi ku byo yarayira yavuze no ku byo mama Sharina yageze gute yavuze ariyo mpamvu mwagiye mubona kenshi bandika ngo mama Sharina ni ushenye urugo rwande waheze cye rayira ni ushenye urugo rwande kandi abo bose bavuga bakavuga nta bagabo bageze gute bafite baravuga ngo ni gute aba bagore baza ku badafite abagabo baje kwinjira mu ngo z'abafite abagabo baravuga ati rero uyu ni umwuka wa satani kuri kugenda kuri aba bantu none se ariko nanone damo ntago nakurengagiza iki kintu nanone Ezekiel yaramaze iminsi nawe akora inkuru nyinshi kuri mama Sharilene ariko twibuke neza ko bakoze inkuru bagenda basesengura ku byo bavuze none se nta wigeze wumva wavuze ngo abagabo bati ngo abagabo batandukana n'abagore babo urumva ngo ni iki ngo ni inzererezi
ngo nimba ari ibiki ngo kandi nako buretse nabyo nabyo ndaje nabyo ndabifite hano urumva ngabagabo ngo batabagore babo ngo niki ni inzererezo none aravuga noneho kandi uyu muntu nawe yatandukanye niki n'umuyataye umugore abivugira he kugatude noneho noneho naba ngaba nabo babivuga bari kwigisha ijambo ry'iki ry'Imana bagakora ibigano bavuga ngo ese ni gute wazubwiriza ijambo ry'Imana ariko ukagaragaza ubu ukagaragaza cyangwa se ukimeninda twebwe tuzajya niho tuzajya tubategera tuze dusesengura ibyo namwe mwageze gute mwavuze bombi bahwanye bombi barasa areze kiyeri avuga mama Charlene nawe yageze gute yamuvuze none se damo ko nzukuri inshuti y'uru rugo y'urugo rwa Ezekiel madamu wa Ezekiel ntago mwajyaga muganira wenda ngaba yakurengera kandi twebwe twari turi kumwe muri iyo minsi ngiye turi kumwe nari kumbwira ati ndabona ibintu bita ndabona ibintu bitarimo kugenda neza mu kazi ni Imana niduha amafaranga tuzongera tugire gute tumene muri boutique tumene ndamubwira ati bugenda biza buhoro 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 ariko nta bindi bintu hawe ndan hawe yigeza kuregereza cyere n'iki umuntu n'inshuti reka bari babanye neza nuko yanga intandaro ni muri umunawe iki wayeze cyere none abantu bakavuga ngo ubwo umugore ntakunda umuryango wande wayeze cyere ni nako byagiye binasohoka bivugwa eh ino rero harimo ibintu byinshi ariko nanone hari izindi nkuru zigeze gusohoka kwa Ezekiel z'umugabo witwa Aroni ngo ukuntu ngashobora kuba yarashatse ngo kugira ngo namuka Ezekiel nyine nuko ngo ubundi ruriya rugo kuva rwashingwa cyangwa se rwakubakwa ari Ezekiel ntago yigeze agira amahoro hari n'umudamu we ntago yigeze agira amahoro bitewe n'iki bitewe nuko Satani atishimira urugo rwabo ndaguha urugero yabyaye kabira pfusha yagiye agira gute avugwa nabi neza mwibuke neza ko hari igihe umugabo ashobora kwinjira kuri ashobora gukora ikiganiro wenda kibi ariko ashaka uburyo abana bagira gute babaho ndakeka ko muri aba bantu bose birirwa kuri social media babaje gushakisha ubuzima nabanga bashobora kuvuga gutukana bakavuga umwe akavuga undi agasubiza undi ariko iyo bageze hirya kamera baravugana eh birwa batukana kuri social media ariko nyuma ya kamera baravugana eh none erega iyi ni show business social media nyine kananjye mire ko mbivuga eh kuko uyu munsi wa none ushobora guhamagariza cyangwa kavuga ati ndashaka kunsengera akaba yagusengera sho guhamagara mama Charlene tinsengera akaba yagusengera ariko nanone rangaje yabitwa abakozi b'Imana iriho ubu ngubu sinziza bahindura ubundi buryo ikindi cya kabiri bagirana urukundo kuko nimba nta rukundo uri kwera mu bubwiriza ubutumwa bwiza nubundi bazagufata biraterera iyo ngiyo nyine bazagufata ukutari none se nimba ujo uvuga ati ngewe nzigisha abagore ikintu bazifata imbere yawe burayi icyo gihe bazakura ikiganiro bavuga ati ni gute waje tubwiriza ubutumwa bwiza ariko ukaba ushaka kurarura abagore bacu urumba icyo nanone ugasanga nimbo wisa abantu ngo ninzerereze icyo gihe nanone kora ko ari umushusho meda na wazaza akwita iki agusubiza nutamuvuga nawe ntago azakuvuga nutamusebya nawe ntago azagusebya uzasanga muri aba busare ari ubusereka nkubaze evo wari wumva Brazil Brazil ntago avugwaho ibintu byinshi umva muramuvuga shaho ariko mu bamuvuga baramuvugana ko ntago ndi narayemwo yereje na message mu message uribuka neza uribukamo uriwe dukora ikiganiro nice hari yankavuga ati nubwo ugiye guhura namagambo uzihangana uyu ni Brezil wari wumva ashyira ubuzima bwa mwene se hanze hoye none se abandi bo babikura hehe ngundi wa kabiri wari wumva uwitwa Sabe Murungi Sabe ashobora gushyira ubuzima bubi bwanoza bwacita urumva yari yabikora hoye
niyo mpamvu rero aba banyamakuru cyangwa se aba bakozi b'Imana cyangwa se aba bahanuzi icya mbere nta rukundo bagirana. None se nimbeze kera huye n'akantu gato kuki umunyamakuru ahita yirukanka akajya kwa ese duhi inkuru byagenze gute ahubwo nyene ahubwo reka mbikwibariza wa mugani kuba ari abantu bitwa yaganirije umwe undarangije amufata ijwi ahita yikiranye yumva nyine ahita ribukira hanze ari kandi no muri ryago ni nkuru yifuza igobe ari no se siko bavuga se ngo bitwa igobe ibyo nabisanze kuri imihanda. Hanyuma rero twikomereze biba ngombwa ko bamimusa baranga ati none se ko bigiye hanze n'ubundi waretse n'ubundi tugakora ikiganiro sikera avuga ati n'ubundi kubura umuntu wasenya urugo aribwo bwa mbere byamucanze bamufatiranye n'ibibazo kandi uko niko kuri none se kuki wowe yabishyize kuri cano ye none se nyine si kwa gucuruza nyine none se eno mvango nawe arimo kwicuruza fasha womba ni homboka none None se bigenza ati abana beza kabisa none se n'ukuri kw'Imana ngiyewe none se bigenza ati none se damu izi nkuru ziri kuvuga ibintu byinshi abantu bamwe bari kuvuga ati nyamara Ezekiyeli yasebeje abantu benshi cyane cyane abantu badafite ingo harimo aba mama Sharirene n'abandi ati waba ari umuvumo nyamara uri kumugendaho kugira ngo nawe yumve ko nta muvumo byamu nawe na bose ntibagiye bavuga abandi ubuse uwitwa mama Sharine ninde washyize urugo rwe hanze se waje abivuga reka tugende kwanoza kwa mama nani uyu mugore watandukanye n'umugabo akajya hirya iyo ngi mahanga agashaka undi mugabo akongera akagaruka hano ni mama Ndera mama uriya ako bamwita nde ntacyo uraza kumutubwira reba umumama akundaga gukoresha nawe ku isezerano bamwita Ndera ko numba mwibagira kuna gukoresha nawe ya Vanessa se aha mama Vanessa byagenze gute siwe wishyize hanze ariko nanone rero nakubwiye ngo bose yabona kuyaya makuru nuko ngo bose ni bamwe kuko nibo bimeninda none se ubureka nkubaza reka nkubaza ubunuka abagabo bose n'abagore badafite ibibazo mu ngo oya urumva none se kuki bataza ngo bakira n'ubuzima wakoze inkuru yavuze atariko se mwebwe mujye mutinya ibi bintu nyamara ni umuvumo byahere ku muntu bita Vitale ati Vitale aragenda avuga aba bagore nawe rurabarurahirimye ati akurikeze kera tahubwo naba bandi nabo bitegura kuko ntiyaba ari umuvumo ntago yaba ari umuvumo kuko urebye neza usanga urugo rwa Vitali rwasenywe n'abagenzi be nawe yasenywe n'abagenzi be na Ezekiyeli asenyewe n'abagenzi be kukiriya ntago ari prank uba abandi bashobora kuza wenda ari pranka ariko ibintu byabaye kureza ikiri n'ubu ngubu tuvugana haraba pasteur ijo bagiye kwa Ezekiyeli baramubwira ati byagenze gute bamusengeye uzi ukuntu yavuze Imana uzi ukuntu yavuze ni imyuka yaje isenyura urugo rwande rwa Ezekiyeli ariko nduwiteka Imana yongeye kurwubaka simbavuza aba bapasiteri bagiye nawe waruriyo nawe waruri mu bagiye kumusengera ye simbavuza ariko bari bahari bafashe imodoka yabo bajya kubaza rukundo baravuga n'ubu ngubu barashaka ko bajya kureba umudamu wande wa rukundo bakabunga bakabaza se ni iki cyabiteye kuko urumva umugore yarabwiwe nimba ukoze inkuru kavuga ati umugabo wawe ni umusambanyi kandi atari we ahubwo ushaka gusenya urugo nshuti yanjye ubuse ubu n'abantu bagenda bakora uduplanka bashaka gusenya ingo z'abantu kandi bakazisenya yose ni izihe ngo zisenyuka sizabarokore abarokore n'abanyamagabo umurokore murokore utagirira ibanga mugenzi we uwo ngo ntaga bari umurokore
none uti nabanyamagambo ni umupagani none se wanze gutoko banza utogora umugogo uri muryawe uraje gushaka gutokora kaje agatotsi kari mu jisho rya Ezekiyeli wabanje ugakura umugogo uri muryawe bose ni bamwe nta mwiza wo muri wo bose ni bamwe rebi byawe ibyaha bya Ezekiyeli ntibikureba ibyaha bya mama Shari ntibikureba rebi byawe urabishaka wige iyamuhamaga nizaye mu mubaza nimba yaratandukire yaratandukiriye urinjiye mu buzima bwa runaka ngo bigende bite niyo mpamvu rero aba bantu bose bombi bari abangaba bavuze bari gukiraho inkuru za Ezekiyeli n'abari baraba bareira ariko ntegereje ikiganiro mama Shari nari bukore je nicyo nshaka kukuriye wenda ntacyo ari bukore kuko Ezekiyeli amenyerisho iyi mihanda gwa muvuga utamuvuga umusebye utamusebya se tu ako nawo musebeje nyine nibyabaye kibaza ahubwo nuko we na ubwe yahise abyizanira hanze nimba re toroma nimba ari ikingeyo nago simbiza gusa ariko nabamushutse nabamushutse abonye nyine ko byarangiye nawe aravuga atereka nange nishyirireho nubundi kama mbaya mbana ariko ese kiri mu binejo yavuze ati ngiyewe nemeye gutukwa no kwambara ubusa kubera umugore kugira ngo ndebe ibitunga iki umuryango nanga ati biriya byose ni ukuri kuyamamagaye kuvuga ngo ndi inzererezi ngo ndi iki ngo ndi imbwa ngo ni iki iki ndemeye gutukwa kubera iki gushaka ubuzima kuri kamera inyuma ya kamera ndeze keri w'umukristo ako se nanone tujye dushyira mu kuri gushaka ibitunga ubuzima bwo kabishakira mu maraso reka mbivuge mbyite mu maraso kuko rega ibintu tuvuga kenshi babigize ibya kuko nibeze kera ubwo yivugiye ati ngiye maze kwitaba ribi inshuro enye cyangwa eshanu utekereza ko ibyo ngibyo atari ikibazo utekereza ko umunsi umwe atazagenda nk'uko bisanzwe yizeye ko ari butaha ariko ntata buriya ikintu cyo ugomba kumenya Evode Ezekeresa umwana ni mukuru ibyo arimo arabizi kandi ngo umugabo mwaseka iki imboye siko bavuga igihe nikigera nimba Imana nibyemera kazajya muri gereza azagenda nitabyemera ntaho azajya ariko icyo nabwira abantu cyo nabwira abantu sinazanye kumvikasiyo nka zitambutse sorwa Ezekiyeli wenyine kandi none reka mvuge n'iki kintu banatitonziye inkubiri muri rigubi hapfamo umuntu ryagobe ryabo nkuko babivuga kubera iki ni ukuvuga ngo uzatinye umuntu wese w'umukozi w'Imana by'ukuri uri mu mwuka w'Imana aragerageragezwa agatukwa bakamusebya ariko akihangana nuse none subwo kumutuka ngo ninuza nibyo biri bumwice ngise ibaza bakantu kagiye nkababara ibitutsi se byishe kandi abaho ngaba babivuga sibo niki kandi abaho ngaba batuka ugasanga ngo nabanyamasengesho ngo barasenga ngo bazi Imana ndamureka dusoza ikiganiro cyacu yego ubwo nyine Ezekiyeli nihangane ntakundi reka tumwihanganishe evo kandi twihanganishe n'abantu bose bagiye basenyerwa nabitwa ngo nabaka uzabahanuza ukuntu barimo gusenya ingo ariko reka twizere ko urugo rwa Ezekiyeli rwo rutazasenyuka oye urugo rwa Ezekiyeli ntabwo ruzasenyuka kandi ikindi cyakabiri abantu bishimye ko rwasenyutse nuko numvise Ezekiyeli avuga ngo ntazajya gucyura ni kagahinda nagahinda kabimuvugisha eregeze kera kunda umugore okay ndamo ibigana byacu byana kagaruka urakoze cyane nimufashe dushimire aba bahanga Relax Life Center muri uru rugo nuwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze bazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bagukorera imbonerahamwe y'imirire
bijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 3268 iyi nimero iri no kuri WhatsApp.